3. Rwose. Ko nta masegonda ndi burenzeho. Na n'ubu ugenda uhita ugaruka, amafaranga yawe urayabona. Ibyo si ibyo umbwiriza rwose, ndabizi ko biragera aka kanya ndaje ndebe ku isaha, ariko nta n'isegonda na rimwe ndarenzaho, kuko ndaba nanjye nahari, ko nzi kuba amasora. 30 uhita ugaruka. Ehe, reka ngende, nta kibazo. Oh, no. Oh, no. Dore yuzuye 30. Ko nawe wagahawe. Bombo clap. Ubwo ndakagira iki? Nari mvuze ngo umubosi mwiza ufite inda nziza iteye neza, agakweto keza, Oya, isura sha. icyaye, nayigeze rwose, twishime, dusake, dusagane. Ya minota dore ngiyi, ko nanjye nzi Nawe kureba. ntabwo kurenzaho n'isegonda rimwe. Ah, isegonda rimwe naryo ni uraryishyura. None si uko ntarayabona? Utarayabona none ubwo wari uri mu biki? Wasanga urimo uraryamana n'ayandi. None se waje? Oh, no. Wagiye muri nuza muri misa, waje muri misa muri iyi nzu none. Ntabwo ukwiye kuza wita umuntu indaya, sinararanye na so nawe ntuzindaya. Bombo clap. Mufatanye ariko nanone nimufatanye. Ahubwo se ubundi ubwo wowe wakwishyuza gutyo, ubu se wari uzi ko arimo kuyacukura mu kirombe? Ibyo nabyumvisha ukuntu uri kubimbwira umushyigikira, ongera umushyigikire noneho umuha ya mafaranga yaguhaye iri joro, urimo uramufasha kunyishyura. Umva, nanayamuha, ariko wowe ukareka kuza ubwo iryo terabwoba uzana, waba wubatse amataje yo ntiwatuza. Ibyo ndabyemera wamaze kuyamuha. Jese Ko nzi ko sharavuga ubuguzi buri guhomoka. Ko nzi ko n'indaya zitajya ziruka, ndaba ndeba uyamuhaye. Umva, njye ntukomeze kunyita indaya. Yego madamu we. Kwanza mva rero nkubwire, landlord, nacecetse ugira ngo nakwihanganiye. Iryo zina, ijambo kuwe ryubura kuwe narifite ku mezi 5, misema nkatama abiri y'ubugingo. Okay, Nanjye nta kirashere kibazo. wanjye indaya. Aha, ukuyeho. Ni agasuzuguro. Ayo ngayo ukuyeho, ima yasigaye, ima Garuka yasigaye. nyuma y'indi minota 30. Okay, icyo gihe ndazana polisi iraba ikunjaniye, noneho ikumbikire, noneho umaremo nk'imyaka 30, ndaba ndeba ko Imyaka iyo mirongo nda iraza itatu se yishe umuntu? Ariko indaya. Hey, sorry, ntabwo ndi Twasohoka kongera, tukavanga, ntabwo ndi kongera tukagenda kubasereza tugakodesha ababyeyi, ni n'izindi, ukuri wowe rwose. ukagumana ubu bushwambagara. Nta kibazo, muze gusohoka mwamaze kunyishyura utwanjye turi ku mufuka sha wowe. Tutanakwishyuye, wowe waduha n'iminsi yo kwihangana Nta kugira ngo minsi, tubanze nta tujyemo. minsi ngewe nongera gutanga, ndetse n'isegonda naryo ntaryo Ngaho se nabasha. usohora ibintu urebe ko batagufunga. Kabi ndebe ko batakuziringa hari. Okay, Ko batagufunga, reka nkwereke sha, noneho sha, si polisi nayo si, reka nkwereke noneho, reka mpamagare mu Bagira mudugudu. ibyo bahamagara nabo Noneho. barahamagara. Mudugudu se, mudugudu, iriya mbwa yanyu y'ingegera. Uriya mudugudu mwirirwa musangira ibigango. Ni Yego rwose, shari, mudugudu buriya turi mudugudu. kuvugana hano, ndashaka ko uzana kuri aya mazu yanjye kuko hari ikibazo cyabaye. Ntabwo Kuko- tugutinya, kuko ntabwo rwose dutinya iyo ngegera. urumva Hamagara sha. Abapangayi bari barimo kurya ruswa banze ntawe kwishyura, bamaze Kereka amezi utamuzi 5 arya batanyishyura, ndetse nawe barimo Ubwo ari iyawe baragutuka ko niwe wemerewe nta Ntabwo kwishyura. mwaba mwemeranya. Nkeneye ko waza mwirirwana mu ugakemura bigage, kino kibazo munywa rwose. ibigage, munywa ibiki byose, Okay, ntabwo uraje. bwa bwa desa Yibereye mu bwa Ndakwinginze, fata na moto utebuke, kuko ndanayikwishyurira, ntugire ikibazo rwose, ariko tebuka uze ukemura ikibazo kiri aha ngaha. Uzi ibyishimo Yewe nta unesheje wowe. kintu na kimwe ndi bwongere kwihanganira, nabihanganiye amezi 4, none ukwezi kwa gatanu kuruzuye. Mudugudu, ndakwinginze tebuka rwose, amafaranga ya moto ndayakwishyurira, we tebuka aka kanya, Kereka atari wirindira no mudugudu kurya mwirirwa rwose. musa sheri. Wiringira no kurya rwose, ibi ngibi rwose ntabwo tebuka, tebuka, Reka amafaranga twigire ndayakwishyurira. mu nzu twigire. Okay, nta kibazo rwose, sawa, ndagutegereje noneho mudugudu. Uyu mudugudu. Muraho, muraho. Umeze mute se? Turaho, tumeze neza. Sha, None se wabyihoreye ko uyu munsi nahuye n'uruva gusenya, sinzi narwo nimba rwari rwikoreye, nimba rwari ruvuye, sha sinzi rwose. None se habaye iki? Urampamagaye, nari nibereye ku icupa ryari ryaryoshye, none ntiwigeze unaza ngo tunasangire. None se habaye iki? Nakubwiye ngo ngize ikibazo, akapangayi karimo aha ngaha. Kamaze amezi 5 yose katanyishyura. Noneho gatangiye, noneho gashatse no kunkubita, ndetse n'indaya ye nayo ishatse kunkubita. Rero noneho Bombo clap. bagututse, bavuze uburyo udashoboye, ngo uburyo twibeshye kugutora. Rwose sinzi nanjye. None ndagira ngo icyo nshaka ni ukubona amafaranga yanjye rwose, kandi ni ukuri ndakwinginze unamfashe. Noneho nibayama ku 500,000, ndagukubitaho 100 ryo kunywa. Yego. Ah, reka nze nkwereke. Ahubwo ngwino rwose. Tugende nkwereke. Tubahamagare rwose, bari binjiye mu nzu rwose. Mukingure sha, kingura. Ako ninde ukomanga sha we? Kingura, tuza, tuza, tuza. Ah, Mudugu, ni mwebwe se? Oh, no. Oya, nako mudugu, bimeze bite se? Ikibazo cyose giti cyangwa numvishe? Ko jye ntabwo nta kibazo ufite. Nta na kimwe? Nta na kimwe. Uri umwere? Ndi umwere kugeza naho usigaye mpereza mu Nta rusengero. kibazo na kimwe ufitanye n'umuvandimwe? Nama nta kibazo. Musobanurire rata. Ikibazo se kiye rwose mudugudu? Uyu nguyu rero, reba ikibazo turi gupfa, reka ngiye kugusobanurira. Reba uyu mulandlord, ikintu ngiye dupfa ni kimwe: sigaye nteka inyama akaza ngo nimujaburire. Reka, reka. Nateka igitoki akaza ngo nimujaburire. Reka. Niyo mpamvu rero aje. Ahubwo se wari uje kugira ngo umudugudu agufashe kuri iriya nkoko natetse uryeho se? Nicyo cyari kikuzanye? Reba hano kuri uru rupapuro handitse ngo iki? Uruhe rupapuro? Uru rupapuro twandikiranywe ruvuga ko uzaza unyishyura amafaranga kuri izi tariki. Reka. Urabona ko Reka kuntukira mu ndimi si impapuro. Ibyo ndabyemera koko ko Reba inzu mudugu. Ndabyemera ko inzu ari iyiwe, mudugudu. Uru rupapuro si ruravuga yuko Nyine ndabyemera ko inzu ari iyawe. Ah, itonde, itonde, itonde. Si wowe Karinganire? Ntabwo ari wowe? Rwose ni njyewe. Wowe Karinganire, haranditse ngo, handitseho ubukode bw'amazu. Wabibonye? Uzi gusoma? Ndabizi. Nako agarukiye mu kibazo. Mu kiburamwaka. Wowe kwa ko iyo ushinzwe abaturage unabamenyera byose. Uru rupapuro Somera turebe. ruravuga ngo ubukode bw'amazu, nyir'amazu yanditseho mwagiranye inama y'uko uzajya umwishyura buri kwezi 100,000. Dore none yamaje kumbwira yuko ugezemo amezi 5 hano, kandi ibyo handitse yuko buri kwezi uzajya wishyura 100,000. Ubwo urumva ko 500,000. Byaba ibi byondo nkabyishyura 500,000? Hariyo na nyandiko. Nta nyandiko Iyi sha. sinya ntabwo ari wowe usinya gutya? Narabisinye, gusa si uko amafaranga y'inzu nayabuze. Ahubwo no icyo dupfa ni uko aza kunjaburira inyama niteke, nanarangiza nakizaniye umukobwa ngo tikuvuta. Nawe mudugudu urabizi, nazana icyana akaza no kundeka ngo Oh, musabe. no. Izo nyama ziri zana ibyo bimenyetso, nimba nanjye ndabizanye. Ariko icyo nshaka, nta rindi jambo nkeneye kumva ku yandi magambo wongeraho. Amafaranga yanjye nyabone ahangaha. Umva rero Karinganire, ibintu ni ibintu by'abagabo. Turi abantu b'abagabo, sibyo? Uri umugabo, ndi umugabo, n'uyu ni umugabo. Rwose. Sibyo? Rwose. Wemera yuko uba mu nzu itari iyawe? Ubu iyi nzu ndabyemera, ntabwo ari iyanjye. Wemera yuko ugomba kwishyura? Kwishyura ndabyemera. Urabyemera. None wemera yuko umaze amezi 5 utishyura? Ayo ndayemera, ahubwo Ahubwo None iki? rero- Ahubwo iki? None rero Ahubwo byose Kwanza biri reka nkubwire. kuguhama. Wowe ishyura amafaranga, zana amafaranga y'uyu nyir'amazu, tuhite twigendera, nawe usigare mu nzu yawe. Cyangwa se niba wumva uhahaze agushyiraho igitoto, zana amafaranga ye, usohoke ibyawe ugende. Reka sha, none se reka njye mbabaza ikibazo kimwe. Wowe uragiye urahuruje umudugudu koko uramuhereje. None se wibagiwe ko abakobwa ngenza hano umbwira ngo buri mukobwa amugushituye mushyira mu nzu kuko utinya umugore wawe umuca inyuma? Ntabwo wambwiye ngo uzajya ukatamo 50,000 ayo mezi 5 Bombo clap! mu mudugudu? Nawe tubwire, reka amabanga tuyashyire hanze. N'umugore wawe ahubwo ndaje ndanamuhamagara. Nabyumvishe. Uramuhamagara uzane n'ibimenyetso byabyo. Uko niko urimo urashaka kugira ngo utanyishyure amafaranga ye. Ariko nanjye ko nkanirara ibyo bindi urabi Tuzi umuceri, turaje tuwushyire hanze. Ibindi turabishyira hanze. Wowe tuza rero. Dore umwanzuro nka mudugudu mfashe: wanze kwishyura, Karingani, wanze kwishyura amafaranga y'inzu y'abandi, sibyo? Uhamagare Ngiye RIB. guhamagara RIB, polisi ize. Iramuntwarira. Imodoka n'ubundi. Zimutware rwose n'ibyo Essence ni iya byose. leta, ireta izi kujyana byose. Urabyemera cyangwa urayishyura? Ibintu Hamagara RIB zimutware. Nyihamagare? Wahamagaye si iryo terabwoba. N'abasirikare narabacitse, natwe mudugudu niwe ntacika. Byose ni ibiki? Alo? Sitasiyo ya polisi. Hano dufite umuntu No, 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 wigize no. akara kajya ashaka no kudukora. Ari mu nzu y'abandi yanze kwishyura. Oya, uretse ndaje ndeba mudugudu. Reka tubanze twumvikane. No, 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 no. Yazanira ibyanjye sha. Genda uyazane. Reka nyazane ariko aha. Yazane nta kibazo sha. Niboneye no aha tebuka ahubwo widutinze. Tebuka, uri gutinda, uri gutinda. Ndaje yewe nyabahe. Aha akaringanire. Ahubwo se nimero yawe ya momo ni iyi? Dore ngiyi nimero yanjye sha. Karinganire sha, usigaye ari umugabo sha. Erega jyewe ni kuva kera usibye ranjoro ujya ushaka kuza kurya inyama Nta nitekeye. kibazo, bikore, ariko ibi turabisubira nyuma. Okay. Sinzi n'akantu kari kajemo ahubwo. 07, nimero, mbwira nimero zawe nyabigusunikiye kuri momo. Aha, andika 8. 078. Yego. Nabyanditse, 078. Reba. 6 7 10 11 2, ndabona zuzuye. Harya amazina yo kuri momo ni ayahe? Amazina ni David sha. Okay, David, nayabonye. Sa nta kibazo, sa nta kibazo, randiro yaje. Baratse ndebe ko nuza ndayibona. Yaje, ariko mwajya muba abantu. Nayibonye. Wayibonye? Nayibonye. Yakemutse. Sawa, noneho gumana icyo cyana cyawe nyine, ariko ubutaha ntuzongere. Nta kibazo, rega randiro dore Ubaye umuntu w'umugabo. Dusanzwe rega randiro tubyumvikana, usibye abashaka kuja buri nyama.